Nta handi hantu nzongera kujya mu byakira. Umukobwa arenda kuruka. Twarakumenye muze, wirirwa ubeshya abagore urukundo. Mwaba papa mwera umunsi abana banyu, abakobwa banyu bazamenya ibikorwa byanyu, uburaya bwanyu. Ukuthi senze ngeke. Wakoze kwemera ko dusangira, minisita. Sasa uyu mukobwa, kugira ngo ababaze umukire bateretanaga, ahantu yanagaragaze ko afite agaciro. Ubundi kikwereka umukobwa nyine umaze kuba indaya, utiyubaha, utifitiye agaciro, kugira ngo agaragaze ko afite agaciro, nimba hari umuntu bagiranye ikibazo bakundanaga, ngo agaciro ke nyine, kuko aba yumvaga ahabwa n'abagabo, agomba gushaka undi mugabo byitwa ko ari hejuru kugira ngo bakundane, kuko agaciro ke nyine yumva gafite ari uko ari kumwe n'umugabo urenze. Ntago yakumva ari wenyine ngo yumve afite agaciro. Niyo mpamvu Yesu aza gutereta minisita, ngo minisita wakoze kwemera ko duhura. Yavuze ngo ngiye gushaka umugabo ufite amafaranga, ufite imbaraga kurusha Jonas twateretanaga. Yesu aza kumureba. Ngesikhathi bengiyitshela mina. Nari nzi ko unezerewe muri kampani wakoragamo, G&J, ya kampani ya Jonas na Joyce. J&J wasn't for me anymore. G&J, iriya kampani ntabwo ikiri ahantu nkwiye kuba ndi. Stance. Ndashaka gukorana nawe, minisita. I want to make this career pivot. To tell you what, Hebe. Selokhu shona lena lenje ngeyingane. Umva, reka tureke guca hirya no hino nk'abana. Wumva abasaza, aba bagabo bafite amafaranga yabo barayakoreye, baba bari seri. Tureke guca hirya no hino nk'abana ngo urashaka akazi ko dukorana. No. Ngiyifuna ukukwazi kangcono. Ndashaka kumenya birenzeho. Oh. Yini uminister befisa? Minisita, ni iki wifuza kumenya hose? Ngifuna ukwazi konke. Ndashaka kumenya buri kimwe kuri wewe. Ngifuna Ndashaka ukwazi wena wonke. kumenya buri nguni yose y'umubiri wawe. Tubone gukorana, nta guca ku ruhande gutyo. Kandi niko abavuze barakwereka abana mu rugo bahateguye ibirori, bahamagaye ubundi bwana bigana za segonderi, bahamagara ubusheri bwabo basindiye mu rugo. Umubyeyi yasigiye abana inzu, bari kuyisindiramo baraka. Menzi arebye abona wa mukobwa akunda ni umushuti wa mushiki we, mwita Lindani. Ahita anywa akayoga ka anagayo fimbo, anagayo fimbo, kanywa ifimbo njye gutereta, kanywa ifimbo njye gutereta. Ahita azana champagne, azaniye champagne urukundo yo. Oh, Biteze azaniye champagne. Namhlanje siphathele ikhala kahle. Mbega akayoga keza unzaniye! Dingeka empilweni. Uyu arareba. Baby. Yo. Cela ubhoke ukuthi Chéri, menzi uzi ko aduserivye champagne? Kumbe uyu mukobwa afite chéri we wari uduserivye njye na chéri wanjye. Se chéri, tukanywere mu nzu se cyangwa tujye kukanywera hanze? Dore guseba, uzana inzoga ngo ugiye guhabwa amanota n'umukobwa, akahita ahamagara abasore akunda. Buriya hari amafaranga muha abagore banyu bagahita baduhamagara ati muri he tuyasangire. Jijijijijijiji. Yarababaye umusa. 啊，这边没钱这个嘛。 Cya.